tuvuye mu kugenderana twagana mu bikorwa remezo mu mwaka w'1999 n'amabonekerwa yabereye Kibeho muri Nyaruguru kuva mu myaka y'1982 yemejwe ku mugaragaro I Roma na Papa Yohani Paul wa kabiri ibi byabaye isoko y'urujya n'uruza rw'abakristo baturutse imihanda yose baza gusura Kibeho abikorera biganjemo abihaye Imana bagize uruhare rukomeye mu kwakira abashyitsi dore ko ari n'umuco dusanga w'inkindashyikirwa nyuma gato muri 2001 ni hotel ya mbere yabene bikira yuzuye Kibeho izwi nka Centre d'Accueil Regina Pacisse nka centre ifite amacumbi igatanga n'amafunguro tuba dufite groupe y'abantu bakoze reservation ariko cyane cyane twita ku banyamahanga kuko bo baba badashobora kubona handi hantu n'ahangaha bakwakirirwa twebwe rero uretse abo banyamahanga abandi bantu twakira cyane cyane ni nk'abasaseridoti kubera ko baba bari bufashe ijoro ryose gutanga penitensiya hano haruguru aba bihaye Imana bafashije benshi kurara hafi yaho umubyeyi yigaragarije ariko sibo gusa kuko nyuma yaho abaporotelani nshinga ikomeye yo gucunga ingoro ya Bikira Mariya na wubatse Centre d'Accueil yungana Regina Pacisse mu kwakira abantu abihaye Imana bazwi nk'abamariyari bo baje nyuma gato bubaka hoteli ikomeye Nyarushishi abenshi bita kwa Yezu Nyirimpuhwe iyi hoteli yitwa Kana irimo ibyiza byinshi nyaburanga nashishikariza buri wese kuza kureba akihera ijisho byaba byiza kandi azanye nawe mu muryango we ndetse n'abana bakaza bakihera ijisho mushobora kwibaza muti ibyiza nyaburanga ni ibihe hari ikirugu kigaragaramo amateka yo kuvuka kwa Yezu abenshi bakwishimira kureba bari kumwe n'ababo hari ishusho ya Yezu Nyirimpuhwe ifite uburebure burenga metero 3 nayo itangaza benshi akarusho hakaba kiliziya yuzuye mu minsi ishize igaragaza amateka ya mutagatifu Yohani Paul wa kabiri ndetse irimo n'ibisigarizwa bye ibi rero birumvikana ko biherekejwe n'amacumbi meza ari Nyarushishi hoteli ebyiri ziruzuye muri uyu mwaka zije gufasha eshatu navuze haruguru kwakira abatugana imwe ni hoteli y'abaparotine iri Kibeho imaze gutangira gukora mu minsi mike ishize indi hoteli nshya iratangira gukora vuba iri mu masangano y'umuhanda uva Kibeho werekeza hubatse ibiro by'akarere ka Nyaruguru ubu mu karere ka Nyaruguru hagaragara hoteli eshanu ndetse n'amacumbi asanzwe atatu gusa nubwo abikorera bagize uruhare rukomeye cyane mu kwakira abakerarugendo dukomeza gushishikariza n'abandi kubaka izindi hoteli kuko ubwinshi bw'abashyitsi tubona badusura ntiturabasha kubabonera aho barara bose cyane cyane mu gihe cy'iminsi mikuru nka somsion ndetse n'umunsi twizizaho yubire y'amabonekerwa ya Kibeho